Europa,
y estamos en la mar de caliente de la llename. Ah, y le hubo, y le hubo un sábado, nazo, y le hubo un sábado, se mira, americana, y tu jala, tu la manera, y le hubo un sábado, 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 y le hubo un se le pone un se le mocura la raza y cora amasado y envenenado porque la raza está baja no acaba no cubano ni a ni a graca se cabano pa se la haya se que a ver a ver a ver se son graca pasaba por algo a cuna amasa muy cusa ni a ya da sangue charabu dulce a saque la casura la suira a cague la casura ni pa cun a la mano o pensi na kuri mu gucura manuko ijoro rica ngo riheza manu amanwa nayo agacurana ati izuba ryarasa rikiruka kugira ngo rirebe ngo kuko ryarenze ngo riheze isiga umwanya w'ukwezi nasi na nazo tafi tafi Paolo niwe wanditse aya magambo ndamukunda uyu mugabo kakurya yewe kakurya dukunda amata uyu mugabo ndamukunda ndamukunda amagambo ye wasavuga uzusanga nawe ni umunyabwenge nawe ni iterambere ye umunyamurenge n'amata za kingi ye ibi byose wabura ariko amata muri ubu icyo kintu cya mbere ukuyega abasore aho bikigiyeho ari mukurananira ariko abasaza ba kuri rero twoyabura ni mwari kubona kakabiri kasi ya kakabiri Paolo yanditse aya magambo reka yo tuvuga gusa yavuze ngo niyo abantu tandukanya ngo mu rukundo rwa Kristo haleluya aravuga ngo ese ni iki cyo tutandukanye mu rukundo rwa Kristo hari ikintu tutandukanye mu rukundo rwa Kristo nta kintu na kimwe twabona iwacu abanyamurenge nta kintu na kimwe kiza kidutandukanya n'urukundo reka sinshaka kuvuga ngo senda biza kuvuga ngo ni amagambo ngo ni ibivakanwa mugabo ngira ibivakanwa bike cyane ariko iyo ngeze muri iki kintu iza ni amanumva ko ni amatungo kamagambo yose kaza numva ko ahaye asukuye ariyo tuvuga gusa yabajije mbese niba watutandukanya n'urukundo rwa Kristo nta cyadutandukanya hari icyo ubona reka turebe irindi jambo yongeyeho mbese niba watutandukanya n'urukundo rwa Kristo mbese ngo ni amakuba iryo ni ijambo rya kabiri ni amakuba yo gutandukanya n'urukundo rwa Kristo iyo aza kuba rero nk'amakuba ndababahiriye ni ukuri ntituba twateranye iyo abajwa kuvuga ngo ni amakuba ntitwaba duterana pe twakwicara tugatema n'agahinda tukaguma tukarimo ariko amakuba nayo ntiyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo haleluya reka turabe ikintu cya gatatu yongeye kuvuga hariya mbese ni amakuba cyangwa niza mbese ngo ni amakuba cyangwa niza hari ibyago birenze birenze ibindi nta byago birenze ibindi mu byago zose bihari umuntu aza kubereka yewe n'umuntu aza kubera ngo ese ngo hari ariya niba bapfuye niba bapfuye ari bo benshi ku bantu bose bari bamaze kubona oya nuko cyaje nipanuka nikintu cyaje gusa kigatemagura gusa kandi noneho icyari gihe kibabaza nuko cyari gihe kigenda kireba ino na koko ngo na koko na koko na koko nicyo gusa nicyo cyari gihe
ahubwo ni twebwe dutegerezwa kugira ngo tuzabasange Imana idufashe kandi bagaze
y va a comer. Capiti. Mira, Randy. Mi llave fue la única carne que no dije eso. Amén. Amén. Y vivís ahí. Hay una viquera con un gran cuerpo. Acá hay muchos. No sé mucho la mierda ya. A mi desago. Y me ha dejado mucho así. Ahora voy a mandar a usted. ¿Por qué es tu pe? ¿Puis? ¿Por un salto? Esa es la que le va a pedir. Esa va a tener un chichi. Chamba, esa va a tener un guava. Mire, una vez que te quede. Bichito. Quedo. Cuando tú sí, a la que anda, a la que empieza. Quiero una cama. Upeta. Hallelujah. Awa emumuka
Tu vas carrément, tu vas y aller. Tu vas y aller, tu vas y aller.
Tusatua la tukiwa, ali
Thank you.
urakuta mu mahoro yawe abana nako abana nako kandi tuba dusigiye bituma dusigiye mikino ikomeye mikino ikomeye yo tukwibutse bityo bituma dutamba bityo bituma tumirimba twamusaba tudutaze ariko bikatunezeza mu bwimbo kandi dukomeje kwishyira muri asasi yawe nta kintu na kimwe tatukuraho uri tazadutera ubwoba nta kintu na kimwe tatukuraho mu ntoki zawe nta kintu tatukura mu bwiza bwawe haleluya wabaye natwe kera uratuzi uratuzi mu mashyamba uratuzi mu nzuzi uratuzi mu rukerera uratuzi Tudo bem, tudo bem, se ama.